Marina cyangwa Quincha nabihagaraho n'amaguru yombi bafite ubushobozi bunini bafite potential nini cyane yidistinga bakagaragara bakagaruka cyane kurenza abo bahungu ntago batoneshejwe ahubwo bakoze akazi kabo neza nibyo basabwa babikora neza isira batonesha crowd iragaruka bagaragara nk'abatoni n'ukuvuga ngo Marina ni wa muhanzi ushobora kubyuka kambaza ukomeze ni wa muhanzi mbere yuko tujya mu kazi ushobora kubyuka kama magrava umeze neza meze neza ikintu navuga imbere y'Imana ntago nafashe umwanya wo gukora ingingo cyangwa nza n'umunyamategeko wanjye numvaga ko ntacyo nzapfa na Safi numvaga ko nyuma y'igihe gito yahakurikiyeho umuhanzi Jay Polly nawe ava muri The Men ibyo tubishyuza bo bazabimenyeshwa n'urukiko Chita Magic ikibazo cya mbere hari umwe mu bahanzi twaganiriye baciye muri The Men ufite ku buryo mwakoranye yambwiye ko watoneshaga cyane abakobwa donc bagushinga proje za Marina na kwica kurenza kuba wapromotinga iz'abandi yaba kuri post za channel hano kuri community cyangwa se story ya YouTube no kuri IG ya The Men Music Label a brand ya muri rusange amatsiko ubwo uraza kunsubiza niba ari cyo cyihutirwaga cyane hanyuma ikindi kibazo mfite cy'amatsiko kidumu kimido yabanenze bikorere bibitewe n'uburyo mwari mwakoranye then muza mu reporting ama line kuri YouTube channel ye abifata ari nka misunderstanding kuri kuri contract imwe bagiranye muri rusange ngo nagira ngo tumara amatsiko kuba nuri muri Amerika ntabwo yise kubikotinga mu gihe cy'ubugabo ikibazo cya nyuma mukanya wavuze ko Jay Polly na Safi n'abandi bahanzi mwagiye mugira uburyo mukorana ariko cyane cyane Jay Polly na Safi baguhombya bitewe n'uburyo babafashije ikibazo cyanjye mfite amatsiko y'ibijyanye n'ibiri kuvugwa muri iyi minsi ko ngo The Men ifite imyenda cyangwa se iri mu gihombo ndagira ngo tubwire se iyo myenda iri kuvugwa The Men ifite ni kubera Safi Madiba na Jay Polly cyangwa se n'imyenda iri pasolo ijyanye na Ramazani Mwuzi Okay. Yeah, icyo kibazo wenda nta nubwo byari ngoma cyari ka bakobwa bagarukamo hano baba bari mu hano ariko ni byiza kuko nabo bari muri company ni na byiza no kukimbaza kuko ni ikibazo gitera abantu benshi amatsiko bamwe bita Marina umwana wanjye umutoni wanjye abandi bakita Quincha inshuti yanjye cyangwa se n'ibindi bigeretseho by'urukoza soni na nakwita urukoza soni icyo nge navuga nibwo ngiye kongera nsobanure iki kintu nemera neza ko n'umubabyeyi umwe umubyeyi abyara atabakunda kina nemera ko mu ishuri abanyeshuri 30 umwarimu agira abanyeshuri 3 yiyumvamo ariko nkemera ko icyo kintu kiva ntago umwarimu yagukunda atarakubyaye mudaturanye nta nicyo ujya kumufasha kiva urukundo umuntu arukereya mu wundi kubera imyitwarire ye ibyamuha serivisi amuha no mu buzima busanzwe nawe yuma serivisi nziza ntago nagukunda numa serivisi mbi kandi dushobora gukorana muri serivisi imwe ariko dushobora kuba dukorana muri serivisi imwe nkavuga cita wankoreka ko pikuru urupapuro bango mani ngiye ntago mpemba cyangwa nibiki unabwa ya sharika agastopinga akagukorera iyo copy hazabamo ubundi bushuti sibyo so icyo kuvuga ngo gutonesha abakobwa n'izo community n'ibiki byose biranagaruka no mu bimwe mu makosa Safi yagiye akora nko kuri community cyangwa ku buryo bwo kubaka The Men n'ibiki Safi ibyo bintu yabyikuyeho aranabikwepa biri bimwe no mu makosa tumurega njyewe bad kwirukana umuntu ngiye ku giti cyanjye simvugire n'abandi kwirukana umuntu si wo mwanzuro nishyuye umuhanzi nishyuye umukameramani nishyuye umubouncer we nishyuye imodoka nishyuye iki murabibona serivisi ngerageza guha abanzi ba The Men ni nini cyane so mba ngira ngo nyine koko icyubahiro mbakene cyangwa ihinduka ry'ubuzima bwabo mpite mbubone n'abantu bayibone bavuga ati koko wa muntu ari kubafasha niyo mpamvu uzasanga umuhanzi wa The Men ari mu bahanzi wa mbere ukivuga ngo ari muri The Men utabona kuri moto agiye muri interview byatubaye twese twabaye abaririmbyi nanjye nabaye umuririmbyi twagiye warimwe ukajya muri konsert ukanyagiye gutaragerayo ya ukiranja byagiye bitubaho ugatira imyenda mugenzi wawe ukarenza agakote ukaririmba ugataha byagiye ariko umuhanzi wa The Men kugeza isaha iyo miruho twe twarayivunitse nge sinshaka yivunika ubwo muri make Marina na Quincha ni ubi so no icyo rero kugeraho ngaho ngo kuvuga ngo iby'ubutoni n'ibiki no guteteshwa n'ukuntu abantu bafata ibintu uko bitari ngo proje zabo zikitwaho ndagira ngo mbanze mbasobanura ahubwo rimwe na rimwe mujye mwirinda
mujye mumenya gutandukanya ubuhanga bw'umuntu ubushobozi umuntu afite no gutoneshwa mujye mubitandukanya icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki Marina cyangwa Quincha nabihagaraho n'amaguru yombi bafite ubushobozi bunini bafite potential nini cyane yidistinga bakagaragara bakagaruka cyane kurenza abo bahungu ndabiha niyo mpamvu ariko wabigenje we ndagukomeza gusoba ntago ariko nabigenje birikora ni ibintu byikora wowe akaba ari kubibona atari ko nge nabigize ni ibintu byikora ni filozofi ibaho n'ukuvuga ngo bikugereranyirize nta muhanzi wakoze indirimbo ihenze zihenze muri The Men nka Safi Madiba Safi Madiba niwe muhanzi wakoranye n'abahanzi mpuzamahanga barenze batatu nabivuze Safi Madiba niwe muhanzi wakoranye n'aba producer mpuzamahanga barenze bane yakorewe n'amavideo amavideo ageze muri abiri n'umuhanzi n'umu producer Sasha Vibes n'umu producer video ye imwe ni ibihumbi bine by'amadolari sibyo ayo mafaranga Marina nta nubwo ari akoresha kimwe cyakabiri kuri video yakoze ngakoresha ibihumbi bibiri bijya bigeramo ya bibiri bijya bigeramo ariko ubwo yivuze bine wumve ko twategaga n'amadenge urumva Marina bibiri bwenda ishobora kugeramo n'izo hoteli hano twazikodesheje nibyo twabikodesha na transport yagiyemo sibyo so icyo nshaka kuvuga rero ntago batoneshejwe ahubwo bakoze akazi kabo neza nibyo basabwa babikora neza isira batonesha crowd iragaruka bagaragara nk'abatoni ahako bakoresheje imbaraga zabo ku giti cyabo n'ukuvuga ngo Marina ni wa muhanzi ushobora kubyuka kambaza ukomeze sibyo icyo ni ikintu gikomeye ni wa muhanzi mbere yuko tujya mu kazi ushobora kubyuka kamamagara ba umeze neza meze neza nkabyumva so ibyo ngibyo rero Marina ni wa Quincha ni wa muhanzi tubikontroye tukabikontrola ko mu mushaka ko tuvugisha ukuri sibyo ntago uzabona The Men ifite interview za Jay Polly ngo umubone yaje wenyine ari The Men ifite iyo ndirimbo yayisohoye uzi impamvu ibaho kutizera condition discipline yiwe yeah burya birashoboka ko yakwizana wenda n'umusekirite cyangwa se akanizana kuko ndagurugero Quincha muvugishwe mwese nimwazasanga Quincha yitwara kuri radio na televiziyo inshuro nyinshi ziho zishoboka uzi impamvu ni wa muhanzi wa magakabwa gahunda yawe uyu munsi niyi isize nizi kwa runaka ntagakeneye kongera kumuhamagara ntanubwo uri buhangayike niyo waba telefone yawe yavuyeho biri bukorwe ntabwo ibyo ngibyo hari abandi bahanzi mu mfite batabinkorera iyo discipline ikamutonesha mubo yakorana nabo bibanza bikava kuri mwebwe imba mbona feedback ngo shanga kwica cyokora ngo ngatuka ngo ni machua subizi bizibaya hageze ku gihe ntiyatwice gahunda rwose yanihanganya ngo twamutindije tumweza muri festival ariko arihangana ariko finally yabikoze ntiyakomprenze ntiyageze nibiki ibyo byose bigenda bigaruka bikabyara ikintu kitwa ngo umuntu aragaragaraho igikundiro ariko ni uba wagikoreye ntago we ngewe nafashe umutima wanjye ngo ba mukunde ahubwo ibyo akora akazi ke niko nubaha niko mukundira niko mutoneshereza so mu bushobozi byo navugaga nanone bukidistinga kubyo nasona ku ndirimbo zihenze ku bintu bihenze ibyo bavuga ngo Marina atoshwa ajya niki Marina isafi nakoze indirimbo zihenze bikomeye cyane zihenze ariko zitagize umusaruro nk'indirimbo za Marina ziri lokali zagize umusaruro inshuro n'igihumbi nk'indirimbo za Quincha zagize umusaruro igihumbi ku gihumbi ubireba mu mibare ya YouTube ukabireba mu mibare y'ibitaramo batumirwamo ukabireba request bari abakobwa ngira request zizaba ese uno umuntu akugabura ntago amukunda bizukuri ndamukunda aha okay so that's all nta amasezerano ya burundu abaho ntayo n'umuntu ubwe ntagira amasezerano ya burundu so ku kibazo cyabaye rero uwitwa Safi Madiba ngira ngo niwe wabanje kuba intandaro ikibazo cyo kuva muri The Men nyuma y'igihe gitoya hakurikiyeho umuhanzi Jay Polly nawe ava muri The Men hajye hatangazwa byinshi ari na byinshi twagiye tubona ku mbuga nkoranyambaga ku maradiyo mu binyamakuru abantu bari mu rujijo rwo kuvuga ati ese niki cyabateye kugenda cyangwa se niki gikuye mu masezerano bagize cyangwa The Men ifite ubuhe burenganzira kuvuga ibi cyangwa gukora ibi cyangwa sizakora iki
iki kibazo zagikemura gute ibibazo bikemuka mu buryo bwinshi cyane hari uburyo bw'ibiganiro hari uburyo bw'amategeko aka ndakeka no buryo bw'ibiganiro no buryo bw'amategeko cyangwa se no kwifata kwifata nabyo bibaho umuntu ashobora kwicara gasuzuma ibibazo afite imbere cyangwa ibyo bimubangamiye akabona ko wenda umwanzuro wari ukwifata akagira inzira binyuzamo nabyo bibaho twakabaye twifata rero ariko impamvu tutakwifata nkuko nabivuze twebwe business tukora ni business abantu bakurikiranira mu bitangazamakuru ku maradi atandukanye n'amateleviziyo kugira ngo bamenye uko bimeze niyo mpamvu tutakwifata kuko abo bantu n'ubundi babakeneye kumenya uko ibintu bimeze n'ukuri uko guteye uyu ni umwanya wabo kandi ko biri bugende neza ingingo ku ngingo yadutinza twajya mu bibazo buri muntu akabaza ikibazo cyo yifuza ahubwo ngiye wenda mu kugisubiza icyo mfite ingingo mvuga impamvu wenda yatumye uyakora iki cya demeni takoze iki cyangwa se icyo yavuze kuri demeni ko nk'urugero abagina bavuga ko 90% kontra zapfuye hari abavuga ko birukanywe batirukanye hari abavuga ko batazi uko bimeze ibintu nk'ibyo aba bantu kari babiri ari Safi Madiba dufitanye amasezerano y'imyaka 3 yarakiburu umwaka kugira ngo abashe kwemerwa muri demeni uvuga ngo ibindi byose wabibaza tukabisubiza uko amasezerano yaragihari nyuma Jay Polly nawe yaragifite amasezerano nawe y'imyaka 3 ngira ngo yaramaze umwaka bivuga ngo wabaza noneho ikindi kibazo ushaka ariko amasezerano yaragihari aracyana hari icyo cyo nanakivugaho nubwo tutabafite hano cyane iki sinzi nigeze kumva bavandimwe bakuriye bavuga ngo mu mutima ntabahari ariko mu nyandiko barahari ko icyo navuga no kugeza isaha baracyahari baracyara abakozi ba demeni kwa ko amasezerano ntagaseswa n'uruhande rumwe cyangwa ngo aseswe n'umuntu umwe amasezerano aseswa n'amategeko nyuma yuko abantu bumvikanye ntibibashe gushyirwa mu bikorwa amategeko ni approving akavuga ati aba bantu batandukanye uyagombuye iki n'uyagombuye iki ngiki igiye bitarabaho mufiteho uburenganzira nk'umuntu ngemba mbara ko afite igitene ya wenda reka nkunganire imbe na mbere ndabanza kwisegura bimwe bamwe muri mwebwe hari abantu bagiye batwegera bashaka tuvuga ku iki kibazo specifically ariko twebwe turi company nini ifite uburyo ikoramo n'imirongo ngenderwaho so ntabwo umuhanzi abyuka ngo aposting ikintu kuri social media natwe nka company ngo tumusubize so rero abo twagiye tuvugana nkababwira ko uno munsi ariko tuzaganira birambuye batwihangane niyo nzira twahisemo nka company ni nabwo uburyo bwo gukora mu bwo niba turi company ngira ngo duhe ku Safi Madiba tureze gutsinda twese turabizi hari ibyavuzwe byo kwandikisha ibihangano bye ubwo ni igihe ngo mbaye points mwa zimwe zavuzwe cyane mwa mfite amatsiko ni mushaka no kumenya ukuri kwabyo kugira ngo niba mutubaza mwatubaze sio kuri Safi Madiba bavuzwe ikintu cyo kwandikisha tugandikisha ibihangano abegira ibye icyo ni cya mbere cya kabiri nabonye agenda avuga ko mu byishwe by'amasezerano kindi ari uko atamenyeshejwe amasezerano kumenyeshwa ko buri wese ugiye kwinjira muri kampani akabimenyeshwa icyo ni cya kabiri ngira ngo ibyo nibyo yagiye kwemega cyane ushaka kugira icyo abibazaho arabibazaho kuri Jay Polly yanditse letter asezera avuga ko tutamukoreraga tutubahirije amasezerano nubwo twabimusezeranyije ya usibye ko tutari no kuziburana ahubwo turi kubigaragaza aho bizahuranirwa ni mu mategeko ya ntabwo turi kuzitsinda cyangwa tuzitsindwe ni ukubishyira hanze ahubwo umuntu agakuramo ukuri kwe undi akazagukura no gukigwa nanagukosoyeho gatoya wenda kuvuga ngo ni munywa ntabwo aricyo kibazo dufitanye na Safi ntabwo aricyo kibazo cy'intandaro yo gusesa contract ni umukozi tumaranye imyaka igera muri ibiri afite amakosa menshi cyane tumushinja nayo turaza kuyasubiramo kandi tugendeye no kuri contract dufitanye ibyo yagiye akora bitandukanye na contract ntabwo ari indirimbo ni munywa navuga ko ni imbarutso none yo kuvuga ati none this is too much ibi byo birarenze ntago byo biri bushoboke byo birarenze uko byari bigeze ku rwego rwo kuvanga company n'iyindi nubwo kenshi yagerageje kuyihakana ariko birahari naka kanya ugiyuka mu stalking wasanga ko ari kwamamaza company kandi nonona mbere yuko dusora amaseze ikibazo ko dufitanye ikibazo na Safi Madiba we yari amaze already gukora
iyo ntambwe yo kubanza gukora icyo kintu ari no mu bintu byanangaje mu magambo abiri twavuganye bwambi bavuga ngo ngengo ariko ngo nge ndi muri demene bavuga how kuri muri demene kuri YouTube si yose irabibona kutari muri demene nge nani kibazo mfite ko abantu barakibona tabibona kutari muri demene kuri muri demene wakuri indirimbo ya demene ntabwo wakuri indirimbo ya nukuri nukuri nayo ni company biragaragara company so warubaje ku ngingo wenda yo kumukorera ibihangano ariko icyo navugagaho ntago icyo twapfuye ari uko habayeho n'ubunyo guhari bibazo byinshi turi bubabwire natwe kuri side yacu ibyo dushinja Safi Madiba byatumye amasezerano ashobora kuvamo agahagarara kubaza ikibazo utarasubiza ene okay amasezerano uko ateye kuri iyo ngingo yo gukorera Safi ibihangano indirimbo esheshatu mu mwaka cyangwa se harimo ndetse n'ebyiri z'international ayo masezerano ukabiteganya ntago uko urushwa kubyumva uko bivuzwe gutyo ariko siko amasezerano abiteganya amasezerano ukabiteganya ni gutyo wabasomera kuri iyo ngingo ni gukorera umuhanzi nibura indirimbo eshatu mu gihe cy'umwaka ebyiri muri zo zikaba kwanabanzi mpuzamahanga gusa umubare nyakuri w'indirimbo uzajya uganirwaho bitewe n'uko ugira ikibazo wenda akavuga ati sinari shuwa yaza kabiri bakare ariko byanditse bitewe n'uko isoko umubare uzajya uganirwaho bitewe n'uko isoko ihagaze so icyo bisobanuye aho ngaho niko bivuga bikagira n'ingingo yindi ibihagarariye ari nayo igenderwaho kurenza uko iya mbere bivuga biravuga ngo indirimbo esheshatu ubundi ndabyibuka ko tunabyandika twicaye ari nanjye umuntu wanakompenze navuga ariko zishobora no kuba na makumyabiri biterwa ushobora kubona umuntu ari kwirukanka bimeze neza ibintu bihagaze neza cyangwa se n'isoko cyangwa se na request z'abantu turavuga okay ahubwo ibyiza nuko twavuga ko ari iki nabwo kiganirwaho bitewe na situation uko imeze zishobora kuba indirimbo esheshatu umuhanzi akaba ari mu bitaro zishobora kuba indirimbo esheshatu umuhanzi akaba ari muri tour atari buri releasing indirimbo zishobora kuba indirimbo esheshatu umuhanzi agasohora nk'indirimbo ubwo akakubwira ati no indirimbo yanjye uburyo imeze uburyo iri kuzamuka ku isoko mu mpa mezi atatu byibura cyangwa se nta n'igihangano mfite kiri tayari yo kuba yasohoka guhangana n'ikintu nashyize hanze mu mpe time nitegure niyo mpamvu wagiyemo iyo nshinga yo kuvuga ngo uko isoko rihagaze cyangwa uko situation imeze binasobanura no kuvuga ngo na lebo ubwayo nayo icyo gihe nayo bifite kuguha igitekerezo kavuga ebro dukore cyane cyangwa se tube turetse iki kintu ndabona kiri gutanga uyu musaruro cyakimeze gutya cyangwa se tubanze dukore strategy tubanze dushaka ikintu runaka ibyo rero niba byaragiye bibaho ni nako n'amasezerano abiteganya bikanarangizwa n'ikintu kimwe cyo kuvuga ngo iyo amasezerano y'umuntu cyangwa umuntu ajyanye ikibazo n'undi hari ukuntu ashaka kwidefana cyangwa se guhita agendera ku kintu atitaye kuri uburyo byakorwaga iyo umuntu akenshi mugiye kujyana ikibazo ntabwo yita ku buryo byakorwaga ahita areba ibyanditse runaka so aricyo navugaho rero kuvuga ngo kureba uko byakorwaga cyangwa uko byari bimeze kuba gusa nkaho kwirengagijwe ibyo bikorwa iyo bitakozwe nomari habaho ikintu nk'iki cyabayeho ni ukuvuga ngo undi umuntu umwaka wa mbere ukorana nawe waramwemerera indirimbo esheshatu akazibona uwa kabiri ntazibona akinjira mu wa gatatu ntabwo aba harabayeho kuba yarabangamiwe ahubwo aba yarabayeho kuba ngiye niko mbyumva kuri side yanjye kubabona ko akazi kari gukorwa kuko akazi katari gukorwa nibyo yemerewe kandi afite n'amategeko abimurengera yani kiretera akakubwira ko bidashoboka nk'uko ingingo yindi ibivuga ivuga ko mu gihe demene itubahirije ibiri mu masezerano cyangwa bikorwe nk'uko biri gukorwa umuhanzi afite uburenganzira bwo kwandika letere agasezera ntagire n'icyo yishyuzwa n'iki na kimwe cyangwa se mbere y'uko yandika iletere habaho kuba yakora babyita ya saba nk'inama cyangwa se ya nyine yabivuga yaba habashwa kubivuga cyangwa se akaba yakwandikira letere akavuga ati ibi n'ibi n'ibigenda neza ndumva twabikosora
indirimbo zanje nshaka ko ziba nyinshi cyangwa ziba nkeye, ibyo byose bikavugwa mu gihe cyose. Rero nka kampani nk'uko twabivuze, dufite office, dufite abakozi batandukanye, dufite aba manager, dufite ama studio, dufite aba producer, dufite ibiki, nta kintu icyo ibyo bintu byose bikora umunsi ku munsi, ku buryo no ku mpungenge zindi navuga umuhanzi wa Demena adakwiye no kugira gutya ngo avuge cyangwa kuvuga n'uburenganzira bw'umuntu, ariko wenda nabwira abamukurikira cyangwa abadukurikira, Demena ni label ifite studios zose, ifite studio audio, ifite studio video. Ntabwo nzongera gukora ibi n'ibi n'ibi, ntabwo bizongera kubaho kabisa, reka dukora akazi. Ndavuga okay, none uhindutse wa mugabo, none ejo azanaza mwishyure nasigaye, ubwo wowe none ubuzima bwa bwahindutse. Umugabo namuhaye gahunda yo kuwa gatatu, bigeze muri weekend, uwo munsi hari kuwa gatanu, ngira ngo imbatari kuwa gatatu, ku cyumweru abaririmbye ahandi hantu muri ubwo buryo. Umugabo namuhamagaye namubwira muvandi, ni na se wabo by the way, bafite ibyo bapfana kubo byagezeho njya mu muryango wabwo ati warisi na twe rwose ni umuntu wawe, gumana nawe, imuwe wamugiriye komeza umugirire, ni se ni umuntu w'umuryango kamena. Andamubwira rero nanjye byandenze, nani ndamubwira mbabara tubwiza uri umuntu w'umugabo, nkomeze nkwishyure ubone ibyo ndi gukorerwa, nta deni njye nkurimo nakuriri ko narimukoreraga kubera ko numva ko twanakura neza, ambane neza. Arambwira ati bad drama, barabimbwiye ko nta kibazo, ni no mpamvu nakwihamagariye cyankazahuri kuko nari nzi ko nubona ikibazo uragerageza, bambwiye kugerageza gukemura ikibazo cyose cyaba kikugeza imbere. Rero aha biragaragara ko naba ndi kuguhohotera wowe, imba ari ibi yakoze nta kibazo, nzakomeza nkurikirane nk'umuryango. Nuko ibibazo nk'ibyo byagiye pwe nagiye nyuramo, byagiye bibaho. So hari ayo mafaranga yasinyiye agera muri miliyoni imwe na magana inani, hari ayo ya nyuma namugurije ndayamwohereza, bigera naho nge ndavuga utaza no kunyisikoroka, fata nimero ya nyirinzu uyohereze manager, manager ajye kureba nyirinzu amubwire ko tumwishyura ejo tongera, kuko ntabwo ari ubwa mbere ubwo biba bibayeho. Niko byagenze, nyirinzu mwarahuye, amafaranga narayohereje, arayamuha, amafaranga arayasigira, ibihumbi magana ane byiyongera ku yandi, byiyongera no kuri ayo y'ibitaramo, ayo yose ni amadeni yari amaze kugwizira muri demeni. Nkeka ko bino mu byamuteye ubwoba kuko ni ibintu bifite inyandiko bisinye, yarabisinye we na Tuyishime Joshua. Ya murakoze ku kibazo cya support. Kugira ngo sorry gonze bya making clear, we ya shyize itangazo hanze cyangwa se ziravuga ko nanayibona kenshi agenda bivuga, avuga ko tutubahirije amasezerano yo kumukora ibihangano n'ibyo tumukoreye bidahiye bya karite. Namwe muri abantu bakuru si byo, ntabwo umuntu yakora konseri mirongo inani umukore ibi bidaya miliyoni ebyiri cy'eshatu, sibyo? Tujye tukira mu gaciro. Niba umuntu umubwiye uti ndimvura turakwihanangirije inshuro yanyuma ukora ibitaramo atatubwiye umunsi ukurikiyeho ko agikora igitaramo, ahubwo ngo agikoreye mirongo itandatu, uwo muntu sinumva ko umuntu ari buze kumutekerezaho agiye kumukorera proje ya miliyoni icumi cyangwa eshanu. Tujye turi ahantu turi muri bizinesi, tujye dushora umuntu ariko nyuma yo kumushoramo tuba dufite na sitatiri tugomba guhorwaho amafaranga. So niba rero twebwe sitatiri zacu zica, sinumva impamvu ngiye ngomba kujya kugura igihangano cya miliyoni icumi nkajya kugikurikirana, sibyo? Nagira ngo arakanakiraho making a clear. No mu itangazo ngira ngo twasohoye kubera nk'ikibazo kiba kibayeho nk'icyo gitejwe n'umuntu, biri muri bimwe mu bihombo no mu byo turi kugenda turegera natwe ubwacu, utezwa n'umuntu wishe amasezerano ye cyangwa wavuye ku nshingano ze. Ni ukuvuga ngo kari akazi kari kagenewe gukorwa n'umuhanzi Safi Madiba, yari booking yabonetse mbere y'uko we ata amasezerano ye cyangwa akayangiza akagenda. Aho byarangiriye nge nabwiye manager hamagara uyu muntu, eida turamusubiza amafaranga cyangwa se ahitemo undi muhanzi yakorana nawe, ahitamo Jay Polly. Jay Polly kuri iyo kesi nta kibazo n'icyo agifiteho, ko manager aramufasha amushyira mu modoka bajya iburasirazuba, cyane ko bahageze bakabonana ndetse na polisi yarahageze, kuko barageze umugabo basanga amasaha we yabahaye siyo yagomba gukoreraho, imbataru si okwe sini ubwo business yewe muri make nawe afite uburyo yayangije ko twe yatubwiye gukora igitaramo saa sita, abaturage baho n'abageze kuri police house ko ibitaramo bya saa sita batabye ngo baba bashaka ngo saa yine ngo saa tatu, ariko mu masezerano cyangwa mu magambo twavuganye ntabwo byaba birimo ko the man
nzagira mbisubiremo uburyo twitabira gahunda z'abantu ejo twagiye kurimba muri arena intare mane nagomba kuba ariyo twageze kuri location witwa Bruce no yatubwiye ati cyokora mumbabarire mwe mugiye andi masaha abiri muze kugaruka yatubwiye saa 11 twagiye saa 10:30 ati mwe mugiye amasaha abiri cyangwa se ndabihamagarira igiye muri hafi niko twayikoze ntabwo tujya twica amasaha muri ubwo buryo ibyo yatubwiye nibyo tugukorera kuko umugabo byabaye na ngombwa ko muhamagara police iraza ntibabasha kumvikana ahubwo bashaka kuvuga ngo umuntu azongera ririmba ejo so byo nindi kese wenda nawe yashyira amategeko cyane natwe tukatwana mukurikirana ibayeho so nta kibazo Jebo yari abifiteho nta n'ikibazo cyenda kuba tubishyuza turabishyuza ibyo tubishyuza bo bazabimenyeshwa n'urukiko so ikiba ikigeye gukurikiraho kindi nuko nyuma yaha hajyaho gahunda yo kuregera ibyo twe twishyuza hanyuma kuba twabanjanga nko twayivuze nubundi niho twabanje mbere yuko dukorana ni naho twatangiriye mbere yo kujya no muzindi nzego kugira ngo abo twabwiye ngo turabanye turi kumwe bamenye ko tutakiri kumwe kandi n'impamvu tutari kumwe nayo bayimenye so icyo amategeko ateganya cyangwa kontra icyo iteganya ko nyine mu gihe cyose nko kuri Jay Polly ibyo byasobanutse iyo umuhanzi yisha amasezerano arimo gukora ibikorwa by'ubucuruzi ibindi bintu nk'ibyo ngibyo arahagarikwa kandi akishyura ibyamutanzweho byose amasezerano arabitwemerera arahari hanyuma kuri Safi Madiba nawe ni ibintu birasa harimo ikibazo kinini cyane ndabizi nkawe uri kugana mu byo duteganya cyangwa mu bibazo bimwe biri kuriho mungo uburenganzira duhabwa no kwiretire twanditse twagiye tubona hari abantu benshi bayi commentinzeho ngo nuwe bushozi dufite ngo bwo guhagarika indirimbo z'umuhanzi ngo turi ibiki twabaye abantu batesheje kwa gaciro mu buryo bukomeye cyane ariko buriya nasaba abantu ko bajya rimwe na rimwe bashyira mu gaciro mbere yo kuvuga no guhubuka kuko abantu nta umuntu upfa kuvuga nawe ntugahita upfa kuvuga nimba narapfuye kuvuga cyangwa demen yapfuye kwandika nawe upfuye guhita uvuga nawe ubaye rwose uba wisuzuguje pe ku rwego rukomeye cyane ntabwo rero demen yapfuye kuvuga impamvu demen itapfuye kuvuga umuhanzi impamvu twabanje guhagarika indirimbo wa akongera akanabirengaho akajya kuzandikisha nuko masezerano bitemewe amasezerano ingingo ivuga ko igihangano ari icyande nande ivuga ko kugihangana uburenganzira kugihangana bifitwe n'umuhanzi n'uwo bakora bajyanye amasezerano yes niko amasezerano dufitanye n'umuhanzi Safi Madiba yanditse ingingo sinzi mba ariko nuko imeze muranayisoma nimushaka kuyisoma ivuga ko igihangano n'icy'umuhanzi nabo bafatanyije kugikora iyo ni ingingo twakoze tunifashije amategeko agenga iby'ubwenge babyita ubwenge iby'ubwenge bivuga ko ikintu kijyanye na copyright ku gihangano kigira copyright zigiye zitandukanye ariko iziriho zibanze za mbere ni izi ngizi igihangano kiba icy'umuntu wagihanze akaba yagihanga akanagishyira mu bikorwa icyo gihe nubwo ni full 100% niwe none umuntu ashobora guhanga igihangano agakena imbaraga zibishyira mu gikorwa icyo gihe mugabana copyright cyangwa se bitewe nuko mubyumvikane ushobora no kuyamuguriza kugira ngo bibe icyo gihe uramuguje arakwishyura ariko imba ari urwego rw'akazi mugomba kubifatanya 50-50 muwa mwese mufatanya icyo gihangano bivuga ngo njyewe wakigushoyemo amafaranga cyangwa wagishyize mu bikorwa nta burenganzira mfite bwo kugicuruza ku giti cyanjye mu gihe business yanjye nawe yahagaze nawe nagikoreye nta burenganzira n'ubu na bumwe ufite bwo kucyitirirwa nimba biba ngombwa ko tucyitirirwa kiritwa Safi Madiba The Man cyakitwe The Man Safi Madiba nimba bitari ibyo umwe muri mwebwe ashobora kwicara akavuga ati njyewe reka nguhe uruhare rwawe nkomeze ibintu byo kunyuruka inyuma undi inyuma umfato akantu oya reka njye nguhe ibyanjye nkomeze mwabyumvikanaho bigakorwa mutabyumvikanwaho itegeko icyo bwira bwa ati nyine ubwo percentage mukomeza ubuzima niko gahunda ziba zimeze so nubwo ngo niyo mpamvu ya mbere iyi nshinga niyo twashingiyeho tuvuga ko umuhanzi Safi Madiba atemerewe gukoresha ibihangano yakorewe na The Man mu gihe cyose ikibazo afitanye na The Man Music Label kitarakemuka kubera ko twabihabwaga n'uburenganzira bw'amasezerano twagiranye so yaciye inyuma nabwo mpumuriza n'ababibonye umunyamakuru
Filipita niwe wambajije ejo wundi ku kigano ngo oya Irene ngo warahebye namubwiye ko ntahebye kuko nakakanya ugiye mu rukiko ngo warahebye ko bakuriye umugono akandikisha ibihangano nabuga nakakanya ugiye mu rukiko rukuru wasanga mu manza nyinshi zihari harimo abiyitirira imitungo y'abandi cyangwa bakoresheje impapuro mpimbano cyangwa se abyo bita ubuhuguzi guhuguza cyakunyanganya ni nayo mpamvu ibyo byaha no mu igazeti ya leta biba birimo kuko bibaho kandi iyo bibaye hose uvuga ko na leta harabusanga bari kuburana na leta barabeshye leta ni ibyaro nk'ibyo kuba aragiye muri RDB akandikisha indirimbo birashoboka ntacyo nshinja RDB cyane ko yanse ubanure ko mu itegeko mu mategeko no mu burenganzira bahabwa na Repubulika y'u Rwanda mu gihe cyose ikintu nk'icyo kiba cyahawe umuntu bakavumbura inkomoko cyangwa n'isoko y'icyo kintu katari ko kuri bemerewe mu bubasha bahabwa n'itegeko rya leta nkashidikanya ko izasesa iriya seritifika yakoze amasezerano urya korwamo hari urya korwamo nk'ubuvandimwe n'iki ugiye kureba nko muri contrat safi ntago harimo iyo discipline ibiki kubera nk'umuvandimwe numva ko nta discipline mbi ntago harimo ngo ngurarenze iminsi itatu ngo hari byinshi bitarimo kandi ikindi cya kabiri twayanditse ari uwayanditse niwe wamuzanye nuwo bakoranaga ntago yari umuntu wakoraga demen ahubwo baranazanye muri demen uri muranyumba muvandimwe wabaje iki kibazo uwa yanditse amasezerano ntago ari demen wayanditse yanditswe n'inshuti ya Safi babanye kuva muri Urban Boys banazanye muri demen yitwa Vidi Kwizera bakoranye mu bikorwa byinshi cyane by'umuziki bivuga ngo njyewe navuze bavandimwe na nubwo ari ngombwa atari ko ya nyine dukora akantu ahubwo bo nibo bifuje ko nako kantu kabaho nomari ntago nigeze mfata umwanya wo kujya gutegura amasezerano ya Safi ibiri muri amasezerano ya Safi ni ibitekerezo bye nta gitekerezo cyanjye kirimo kugira no kunshinga ivuga ngo nibo bayizanye kubera ko maybe nyine bashaka kunyereka ahubwo ko turi kumwe we nanjye nari mfite n'impungenge mvuga se umuntu kaba amaze kuba married kandi wenda umugore akaba mu mahanga undi aba mu Rwanda birashoboka ko umugabo ashobora gusanga umugore cyangwa umugore agasanga umugabo bubwabo iyo ngingo nayibonye ndi kubisubiramo yanditsemo ngo Safi Madiba ngo ntagagomba ngo kumara amezi atatu ngo atari mu kazi ngo icyo gihe ngo ahita yishyura ngo ibyo yashyizweho byose kajya ko bateganya ko ashobora no kugenda cyakagaruka ikintu navuga imbere y'Imana ntago nafashe umwanya wo gukora ingingo cyangwa nza n'umunyamategeko wanjye ngo yandike ino contract not contract yakozwe n'uwitwa icyo nakoze barayisomeye aho twe twicene hano epfo ku mani hafi ya hano ndareba ndavuga ntako ibyo mbi ndasinya numvaga ko ntacyo nzapfa na Safi numvaga ko kuko nkuko bivuze ntago nagiye kurekrita Safi iyo njya kurekrita Safi nari kwiga ingingo sibyo iyo njya mu bucuruzi buhambaye na Safi nari kwiga izindi ngingo zirenze cyane nk'umuntu koko uzi kubwira ati nkeneye kuba international nkeneye gukora ibintu biri ku rwego rurenze ubibona neza mu mutwe wawe imbere ku meza yawe ko ari amafaranga menshi nakabaye kuba ntarananiwe kwishyura umuroya amadolari 1000 akaza agategura contract byari uvandimwe burenze kuko rwose uwo bazanye na ubwo icyo gihe namuhaye akazi turakorana ndanamushimira umwana mwiza nuko yagiye no mu kandi kazi barazanye banategura niyo inyandiko barayima ndayisinya ari nayo mbabwira ati ibyo mwanditse bavandimwe muze mubyubahirize icyo ngicyo nicyo so ikindi kibazo cyo kuvuga ngo the man nago ngo ni ubucuzi cyangwa ni ugufasha niki kwa kunywe na nkunda gukoresha ijambo gufasha kandi ikindi burya nuko ahari abagabo badapfa abandi ndabizi ko niyo comment yateruwe n'umwe mu bahanzi barimo narayibwiwe sinanayisomye nana nejo wundi utari wowe n'undi yarakimbwiye yarakimbaje kuri televiziyo firananga yavuga ati umuhanzi wawe yavuze gutya yavuze ko uwo ni Jay Polly yavuze ko demen ibyo bavuga ngo gufasha atari ugufasha kuko ngo bashyiraho percentage nagisobanura muri ubu buryo rero ushobora gufasha utari foundation kandi na foundation ubwo zita ngo non profit hari igihe hari akantu igira amategeko kugira ngo ikweke ko n'ibyo igufashisha itabiguhaye ngo wenge ugende ubyangize cyangwa ubikoreshe mu buryo bwawe wishakiye kuko cyane cyane ibyo bigega biba bibayeho kugira ngo
ibyo bafashisha bigende byizenguruka nkuko girinka imeze girinka baye umwe ariko agomba kuzoroza ukurikiyeho niko tubikora muri ubwo bufasha nizo percentage dushyiraho normally nabihagararaho niyo wajye amasezerano mpuza mahanga niyo wakwa research zingahe ni gake uzabona contra ya demene avuga ngo demene zakora ubu ishora mari ryijana kwijana iyo ngingari nayigaruka kubihangano ahantu ubona ko bibangamiwe cyane ijana kwijana bivuga ngo igihangano turagikora n'ucyandika ko normali ntago umuhanzi ari wiyandikira indirimbo umunsi ku munsi arizo yandika nizo yandikirwa niyo byawe ngombwa ko ari uwandika igihangano turamwishyura urabyumva so kuba rero ibyo biri niho the men ni impamvu bivuga gutyo usanga nk'umuhanzi Safi Madiba afite 50%. Ni ukuvuga ngo nyuma y'ibikorwa byose twakoze ikinjiye afata 50%. Nkeka ko ayo masezerano ari amasezerano umuhanzi uwo ari we wese kuri iyi si Imana yakwishimira kubona 50% kandi kampani ikora 100% y'igishoro. Bivuze ngo rero mu mutima wanjye nuko mbibara niyo ngiye mu mibare ngiye muri statistique z'imibare nkabara nkavuga nti ese koko mba njyewe nakoze kugira ngo nunguke cyamba nafashije kurenza uko nakunguka aho mbibarira nta handi imba nashoye 100% tukagura iyi kamera sibyo nkaye guhereza uyikoresha uyibyaza umusaruro inatuma umenyekana nk'umunyamakuru ariko kamera njye wayiguze kamera yagira gutya ikinjiza 100,000 nanone bya 100,000 imba kamera narayiguze 100,000 se cyane ayiguze 50 tubare none uko nayiguze 50 none tugiye kugabana muri rya 100 turagabana 50 kuri 50 uvuga ngo nsigiranye ya 50 naguze igikoresho inyungu zacyo cyabyaye ni icyo zitwaye ni wowe zitwaye ntagari njyewe ni ibintu biri automatic mu buryo bwumvikana abaye avuga ngo the men ishora 50 n'agashora 50 ubundi mukanagana 50 kuri 50 icyo gihe nta bufasha wabuha umuntu ahubwo mwaba muri gufashanya gukora ikintu ntabwo wamufasha niho rero nyine nshingira mvuga ko mu byo dukora dushyiramo n'ufasha uko nta nubwo muri creme kugeza uyu munota yenda bizabe n'undi munsi twicaye ahangaha nta muhanzi ugeza complaining muri the men kwenda abafite ibibazo ajyana na the men by'amafaranga mu mwishyurirwe cyangwa mu mibereho they are perfect kubera ko tubitaho muri ubwo buryo bwo kuvuga ngo turi kubateza imbere tubafasha tunubaka ejo hazaza ndetse n'abandi bari munsi yabo niyo ntego yanjye ko nanabisubiyeho icyo kibazo nigeze kukibabwira mu nama nk'abahanzi banjye mbabwira dupfa ibyo bibazo byo kuvuga ngo kuki mutaza kuri coding studio zirahari kuki nkubwira ngo uze sayine mu nama ukaza saa 8 kuki ibi nibi ndababwira nshuti kuba nkora umuziki ukabona hawe nk'umwana nka Marina nakujya imbere nka Pfukama Sherimba barira uze tujye muri studio mbabarira rwose kora iki Safi rwose urabona dukora iki suko ariyo business nziza nabonye ku rwego rwa business nari ngezeho hari business nyinshi cyane nashobaga gushyiramo aya mafaranga kandi zikanyungukira cyane kurenza ahondi ubwo nibwo ufasha bwa mbere gufata risque yo kujyana utagiye kunguka byihuse binagaragara kandi ufite igishoro wakabaye uhajya ari ubuzima buhakujyanye ukazahagirira amahirwe ariko igihe uhijyanye unacyanye igishoro cyawe ugafata igikapu ukagenda ukavuga ati ngizi miliyoni sasa dukora ibi nibi nibi ubizi ko ntago tuyobewe ko umuhanzi kugira ngo akungukire ari nk'imyaka 5 nese kuba naramuhaye contrat y'imyaka 3 asaba ibintu bihenze mbibona ko bihenze nta mu contrat y'imyaka 3 wagize icyo sibwo bufasha bwa mbere ntakwiye kuba namuhaye contrat y'imyaka 10 kuko imyaka 3 ubucyubaka nta kintu wakagezeho ndakubwiza ukuri niko kazi nkora niyo experience mfite uzabaze n'abandi babikora umuhanzi uramutanye kugira ngo azajye byibura no kuba umuhanzi utumirwa winjiza amafaranga imyaka 3 urayikora mfite ba Marina n'abatangiye ndabizi mfite bande na nisa turacyafite ikibazo cyo kuvuga ngo turatangira kwinjiza ryari kandi iyo myaka 3 irashize kandi ukabona ko umuntu agenda abo umusitari mu buryo bugaragara urumva nicyo gihe rero iyo aba atari mu bwo bufasha ntabwo ikwiye kuba namuhaye imyaka 10 cyangwa nkanabyihorera impamvu ntabyihoreye ni ugufasha navuze okay whatever nkubakiriye iyo kariyeri ngizanwa n'imyaka 3 kugira ngo abantu babone ko ushoboye babone ko uri umuhanzi waba umuhanzi uri solo
kuni cyo kibazo yafite gikomeye ati mvuye mu itsinda twa kumuhanzi buri ndavuga you can kandi nana gufasha ukabikora so kwa nabikoze niyo myaka 3 yari giye kurangira ashwa yirangira gukomeza mu mahoro ye kandi agakomeza kinjiza kuri bya bintu nubatse nakoze iyo romba mufite minyungu nakabaye kwa namushinyisha imyaka 10 cyangwa singire n'icyo nsinyana nawe okay ku kibazo cy'akidumu nabyo byabayeho hazamo no gupostinga wenda mbona ari uburyo afana batayane ngo rero de men muri serious ngimba ngo umukozi wanyu ngatazi ngo ibi nibi nibi ahubwo abantu ntago bazi ko business ubuziri ku rwego rukomeye hari ibigarukira muri management yacu itwa twebwe ubwacu dufite team tukajya n'icyo bitaba expert kandi hari byo expert we muri contract ibya bitarimo ubwango expert mawumbwiye ngo iyi channel ya YouTube nubona nakarizo kijya gucya katumutwe we ibindi ntago bimureba nimba umubwiye ati copyright z'indirimbo zikurikirana hano zose ziri uzijonjoreye cyangwa kwibagirwa ko nakoze indirimbo na cita kandi cita wenda twaganiriye nk'inshuti urumva we agakora akazi ke amasezerano twajyanye na kidumu twayagiranye angaha ni ntago ari n'amasezerano n'ibiganiro we niwe wambwiye ubwe arambwiye ati njewe nje mu Rwanda imyaka myinshi cyane nubwa mbere nabona umuhanzi kazi noneho akaririmba nge nkamukuna nkumva ko nge nkene ndimo ntago Marina yasabye kidumu korabo bimwe nakubwiraga ngo ibikorwa byawe nibyo biguha amahirwe n'ubutoni nk'ubushwa umuntu ashobora kugira ngo urabona ngo batigitiye ngo Marina ngakora ndimo na kidumu ngo kandi safa atakoze indirimbo na kidumu you get no Marina ibikorwa bye nibyo byamuhaye kidumu yamwumvisha aririmba kuri TV arunching indirimbo ye ni wowe aravuga ati iri joro twajya muri studio bajya muri studio ubwo nyuma nibwo yambajije njyewe mageze ko bajye muri studio ndi muri Amerika n'undi ndi kuza nageze ku kibuga ngamba ari muri studio mpitanza straight njya aha hepfo kwa mebita we yarari kiduma mbonye yavuga ati bari babivuze bo kuri kuza ngize amahirwe nakonye atumanza wa kazi namukunze tujye gukora indirimbo atahubwo buriya bigende gute ati nge ndumva twashora ijana ku ijana n'ibiki twajya ndamubwira kidumo first of all ndagushimira kuba wamuhisemo nange reka noneho nse nkaho nabyita ineza nkwituye reka nge nange nkipevere ngikore atoke ati none ahubwo atabwo wenda kuri copyright ati se wagira ikibazo na prodinze nawe ka prodinga ntambwira muvande nta kibazo usibye no kutabinsaba niyo utabisaba wanabikora bibaho indirimbo irasohoka ikosa rya mbere ryabaye niyo mpamvu mvuga ngo abantu rimwe na rimwe ari kidumu yateje umuruta ari ngombwa kuko abizi kidumu ikosa rya indirimbo igisohoka mu masanga MC we wamamagaye emari hehe MC we wamamagaye siwe wamamagaye indirimbo ndayibuze yes emi yaramamagaye ati indirimbo ndayibuze ntago nahise mfata telefone ngo postinge nuke kidumu ahubwo business wise namuhamagaye namubwira kidumu k'indirimbo bigenze gutya arambwira ati my dear god mbabarira sinshaka kujyana ikibazo na demeni sinshaka kujyana ikibazo na maina ninjye wamwikuniriye njya wamuhaye gift sinamuza amahirwe ye ubwo naba technicien banje naba expert banje babikoze reka mbahamagare kiduma arabahamagara mu gihe kitarenze isaha isaha ebyiri indirimbo yasubiye ubonye ahamagara emi indirimbo wayibonye ati nayibonye ibyo byarabaye so ibyo byabaye kuri kidumu nibyo byatubayeho natwe nyuma y'igihe kuko mu kazi ugenda ugira innovation mukubaka izo cano uvuga izo community n'ibiki mu byabyanjanye muri Amerika birimo kuko niho mikorere byinshi habayemo icyo kibazo cy'uko umutekinisi cyangwa uwo mu expert ufite iyo company ukurikirana ibyo bintu ntamuhaye ayo masezerano ya runaka bikiba nahise mbwira kidumu ihangane ntago ari umutima wa Marina cyangwa wa demeni ni ikibazo cya tekinike kibayeho ni nk'uko umuriro wabura kuri radio kibayeho ariko kigiye gukemuka kandi cyarakemutse that's all. Chita Magic.